izuba rirarasa abantu bakajya ku murimo radio sarusi kavuga ukamenya makuru Mwere mwese ndabasohoje bakomeje gutega amatwi radio sosi radio ya bose saa 11 ziruzuye neza twinjiye mu mwanya makuru ku buryo burambuye amakuru ya tariki ya 9 mutarama 2024 kaza kwakira ku ngingo zingenze zikurikira Amakuru turi buhere mu Rwanda tubabwire ko mu bigondera buzima bitandukanye byo mu karere ka Rubavu ari hamwe mu akomeje kugaragara service tanoze kubabigana abaturage bakaba basaba inzego z'ubuzima kugira icyo zibikoraho bamwe mu baturage bakora mu isoko rya Cyabayaga ni mu karere ka Nyagatare bavuga ko babangamiwe n'imyanda irundwa mu isoko ikabangamira abakoreramo ndetse ikamara igihe bakifuza ko yajya ihakurwa hakiri kare itaratangira guteza umunuko turaza kunyerukira hanze y'imbibi z'u Rwanda leta ya Uganda yababariye abantu 75 bahoze ari abarwanyi ba ADF umutwe ukorera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ni mu gihe mu mugabane w'Uburayi Air France igiye gusukura ingendo muri Israel guhera ku ya 24 mutarama 2024 makuru kandi tubafitemo n'ibitekerezo by'abaturage bigaruka ku ngingo y'uyu umunsi ni mu gihe bamwe mu bahinzi bari mu isarura ry'imyaka rero baraza kutubwira aho hari igihe usanga mu bahinzi bakunze kugaragaraho upfusha ubusa umusaruro ku buryo nyuma y'igihe gito batangira gukorwa kugorwa no kubona ibiribwa turaza kumva ibitekerezo kuri iyi ngingo izo ni ingingo mu kanya turaza n'amakuru yacu ku buryo burambuye Nongeye kwa ikaze muri amakuru yacu ku buryo burambuye na makuru yateguwe n'itsinda rigari ry'abanyamakuru bayo na Prudence Kwizera kuri mikoro nitwa Venusta Mineza Makuru yacu reka tuyahere mu karere ka Rubavu aho mu bigondera buzima bitandukanye byo mu karere ka Rubavu ni hamwe mu akomeje kugaragara service tanoze kubabigana abaturage bakaba basaba inzego z'ubuzima kugira icyo zibikoraho Minisiteri y'ubuzima ivuga ko ifite gahunda yo gukemura iki kibazo kuko kiri n'ahandi mu gihugu twagira Yesu Jean Bosco mbanje narembye n'ubu naje bamutse n'ubu ndashimye bamwe mu karere ka Rubavu ku kigondera buzima cya Busasamana bamwe mu baje kwivuza bavuga ko serivisi bahabwa zitinda cyangwa bagataha batavuwe bakifuza ko hakongerwa umubare w'ababakira tuhirirwa ukaza saa 2 ukava nka saa 10 kubera abaganga bake leta yadufasha nkuko yadufashije itwegereza ibi bitaro yaradukoreye cyane twumva ko badufasha no kuduhereza abaganga bahagije kintu twumva cyakonga ko hano muri service y'ababyeyi bakobyara na abaganga bakabongera bababyaza bite ko ari umuganga umwe ari uhari twabonye hari ikibazo aho kashaka kundu karandonganya iki kibazo kigaragara no ku kigo nderabuzima cya Rugerero ndetse no ku bitaro bikuru bya Gisenyi naje mu gitondo ariko n'ubu yaho mbanje narembye n'ubu naje bamutse n'ubu ndashimye bamutse kwa muganga byangombwa bashaka turabitanga nuko tukarindira ibizani kava hari ukajya hari ukajya hari none badutumiza mitira bishaka turabizana n'ubu n'ikirabara mituweli cyane cyane niho dutinda niho haba hari ikibazo Nakure Francoise uyobora ikigo nderabuzima cya Rugerero kimwe niya Muremye Severe uyobora cya Busasamana bemeza ko ibivugwa n'abaturage bifite ishingiro bitewe n'umubare muto w'abatanga serivisi zo kwa muganga haba nubwo umuntu umwe yisanga ari gukorera muri serivisi zitandukanye gusa habamo gutinda kubona serivisi ku gihe niba dushobora gumumeza bidusha kuvura ibihwakira 5800 ugomba kugabanije ni hafi 2900 gutyo mu kwezi kumwe ubwo umuforomo umwe rero cyangwa umuganga umwe nasuzuma abantu ijana ararangiza cyangwa 80 ararangiza akazi ananiwe ku bitaro bikuru bya Gisenyi ho umukozi mu biro bishinzwe gukurikirana imikorere y'abaforomo utashatse kuvuga amazina ye avuga ko n'inzira umurwayi acamo kugira ngo avurwe nabyo biba impamvu ya service tanoze kubera ubwinshi bw'abantu mu by'ukuri twakira hagati y'abantu 250 urumva rero iyo renge umuntu waje mu gitondo akaza gutaha mu masaha 10 atari atakoze iki ntabwo yavuga neza ngo ameze neza ariko nk'uko process yize registration waregistira abantu bukavamo kuba registering bakajya muri consultation bakava mu isuzumiro bakajya muri laboratoire bava muri laboratoire bakagaruka mu isuzumiro bakaza ku miti urumva ko ari siriko ibirangwa n'ubwo bayegeranye ariko umuntu iramuvuna iyo habaye rero indwara nyinshi twebwe icyo dukora dukora ibyo bitirije tugira consultation eshatu iyo byabaye nk'umwe tuzigire enye
kubera akoze bake hakaba yakora umwe nanga babiri tukakoresha umuntu umwe ariko handi hari urgence tukashyira abakozi benshi. Ministre w'ubuzima Dr. Sabin Sanzimana aherutse gutangaza ko bafite gahunda yo kongera umubare w'abatanga serivisi z'ubuzima mu mavuriro yose kuko hakiri ikibazo cy'abahakorera badahagije. Ikiri gukorwa rero ku rwego rwa Ministeri y'ubuzima kugira ngo icyo kibazo tugikemure nuko birumvikana turashakisha uburyo twabona umubare munini w'abaganga. Hari aho dutangiye kugira umubare munini nko mu baforomo, ababyaza, ku buryo dutangiye kongeramo abakozi. Ntabwo birahita bigera kuri wa mubare ushobora kugira amatsinda atatu asimburana, ariko byibuze tukabona ko ahari hari abakozi icumi hiyongeyeho batatu bane ejo bundi tukazageraho tugera ku ubwo buryo bwiza bw'imikorere bituma umuganga ukora kwa muganga atavunika cyane. Usibye kongera umubare w'abatanga serivisi z'ubuvuzi, Minisiteri y'ubuzima ifite na gahunda yo kongera isuku mu mavuriro ndetse no gutoza abahakorera kunoza serivisi zabo ku buryo umurwayi ubagannye azajya afatwa neza ku rwego rushimishije. Nari twagira Yesu Jean Bosco ku bwa Radio Salus FM mu karere ka Rubavu. Ubuyobozi bw'Intara y'Amajyepfo buvuga ko bugiye kongera gahunda yo guhanga akazi mu rwego rwo gukumira ikibazo cy'abaturage bakunze kuyimukamo bakajya gushakira imibereho ahandi. Ni mu gihe hari bamwe mu baturage bavuga ko bakunze kuva muri intara kuko babona nta mikorere ihari. Jean Claude Nkurikiyimana. Imibare y'ibaro rusange riheruka igaragaza ko Abanyarwanda barenga miliyoni 2,700,000 batuye mu turere dutandukanye n'utwo bavukiyemo bitewe n'uko bimutse bakajya gushakira ubuzima ahandi kandi benshi muri bo bakaba baturuka mu ntara y'Amajyepfo. Umuyobozi w'ishami rishinzwe amahoro mu kigo cy'igihugu kibarusha imibereho Habarugira Vena agaragaza ko cyari ikibazo. Piramide twereka ko mu ntara y'Amajyepfo abaturage benshi ni abari munsi y'imyaka 15, ariko iyo tubona uko bagabanuka kuva ku myaka 20 kugera kuri 50, aha niho dutangira ku reflecting migration. Abantu benshi bimuka bava mu majyepfo bajya mu zindi ntara, aho ku myaka 20 kugera kuri 50 bagabanuka cyane. Bamwe mu baturage bo mu ntara y'Amajyepfo bavuga zimwe mu mpamvu zituma bimuka bakajya gushakira ubuzima ahandi. Impamvu cyatumye nza mu mujyi, ubona hari abaturanyi banjye baje imbere yanjye baraza baba mu mujyi, nyuma yaho nkabona aje yambaye inkweto nziza, ipantaro nziza ikeye, mbona afite fresheri, mbona kuri telefoni, mbona nta kibazo, tuza kuganira. Namubwiye ati se bimeze bite twajyana, nanjye ukanyereka mu mujyi ukumeze, ati ntari ko byaje kurangira nyine uko nguko ubigenzi, nanjye gusubirayo numva ni ibindi bintu. Njye ndi umufundi niko kazi kanjye, bambwiye ko habamo urupagaso biba ngombwa ngo nanjye mpagere ndebe koko ko hari urupagaso. Iyo hashyitse usanga hari imikorere ndetse n'ubuzima urabwanariza gake gake ukabona biragenda. Nta kazi gakunda kuboneka kandi mu mujyi akazi karaboneka. Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Kayitesi Alice avuga ko bagiye gushyira imbaraga mu guhanga imirimo mishya mu rwego rwo guhangana n'ikibazo cy'abayivamo, avuga ko nta mikorere ihari. Ku ruhande rw'intara icyo navuga kijyanye n'imibereho y'abaturage cyane nuko biracyagaragara ko abaturage bacu bava mu ntara bagenda kandi ni amaboko. Nubwo tutavuga ko ari bibi kubera ko umuturage ajya gushakishiriza hari ubuzima, binajyana n'imiterere y'intara y'ubutaka bwacu bukiri butoya n'abaturage benshi bayituyeho, ariko icyo nabonye nk'umukoro ukomeye ni ukongera imirimo ndetse n'ibikorwa bituma abaturage bacu babonera imibereho aho bari kurusha uko bakomeza kugenda cyane. Ariko ntabwo tuvuga ko dufunze imipaka y'intara ko umuturage afite uburenganzira bwo kujya aho ashaka. Imibare y'ibarura rusange rya gatanu ry'abaturage n'imiturire mu Rwanda igaragaza ko mu ntara y'Amajyepfo ari ifite abaturage benshi bimuka bajya mu zindi ntara, aho kuri ubu habarurwa abarenga 332,500. Izindi mpamvu zigarukwaho zitera kugusuhuka zifitanye isano no kuba igice kinini cy'abanyarwanda kizwe n'urubyiruko rwiganjemo abiza babashaka kuba hari amahirwe menshi y'akazi, ibikorwa remezo biteye imbere bibafasha mu iterambere cyangwa ubutaka butanga umusaruro ufatika w'ubuhinzi n'ubworozi. Jean Claude Nkurikiyimana, Radio Salus. Nagushimiye cyane Jean Claude Nkurikiyimana. Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango isaba abagore n'abagabo gufata iya mbere mu guharanira ihame ry'uburinganire n'ubwuzanye hagati yabo kandi bakabitoza n'abana babo, nyuma y'uko bigaragaye ko hari abagore n'abakobwa bakitinya bavuga ko hari imirimo badashoboye bakayiharira abagabo. Jean Bosco Niyonteze. Mu Rwanda ihame ry'uburinganire n'ubwuzanye hagati y'umugabo n'umugore rimaze igihe rishyirwa mu bikorwa, ndetse n'umusaruro mwiza watangiye kubona kuturutse mu gushyira hamwe kw'abashakanye no kubitoza bakomokaho. Gusa bamwe mu bagore n'abakobwa baganiye na Radio Salus bavuga ko hari imirimo batinya gukora cyangwa bakayihezwamo ngo yagenewe abagabo gusa. Ntabwo bakihezwa mu kazi, ntabwo bakigahezwamo nk'ubukarane, ntabwo bashobora kubahezwa nk'akazi kavunanye cyane nyine nakubura gatinya.
igitsina gore ahanini bakunda kugira impungenge zo kwinjira mu mirimo runaka itandukanye ariko kandi nanone mikeye usanga harimo abagore bake aribo bashoboye gutinyuka bakayijyamo urugero navuga ubushoferi cyangwa se umwe ahani mu tundi turere hanyuma no gutwara birabisikani bitwara ibicuruzwa kuri transit n'ibindi usanga babitinya indi mirimo ahanini rimwe na rimwe bakaba banayihezwaho nk'ubwubatsi usanga nk'umuntu yangaje abantu ku chantier hakazamo nk'umugore ahanini namuhereza akazi kubuyede yumva kubaka atabishobora atakubaka ibintu biramba kurundi ruhande hari n'abagabo bavuga ko imirimo imwe n'imwe idakwiye gukorwa n'abagore ibintu byo kubaka usanga kenshi abagore ntago iyo urebye nyine intege zabo ubona ko batabishoboye cyane gukorera kubikwa guterura ibintu biremereye ntago ibyo ngibyo abagore bakunda kubibasha cyane akazi k'ubushoferi mu muhanda nta bagore benshi bakunda gutwara cyane usanga abagabo aribo biganjemo abenshi mu bakobwa n'abagore baracyitinya suko bahejwe ahubwo usanga bamwe bumva yuko hari ibyo badashoboye imwe na rimwe kumva yuko nyine bigenewe abagabo cyangwa se ukumva wenda ntabwo bo bakwiriye kubikora kora nyine hamwe na hamwe usanga abagabo kenshi nk'iyo bafite abagore usanga babumva yuko nyine abagore bakwiriye kuguma mu rugo bakita ku by'urugo kita ku bana bategurira nyine uburyo nabo ubwabo bashobora kuza basanga ibintu byose byatunga umuyobozi mukuru w'iministeri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango Mije Profe ushinzwe guteza imbere uburinganire no kongera abagore ubushobozi Silas Ngayaboshya avuga ko akiri imyumvire itari yo kwihame ry'uburinganire n'ubwuzanye usanga hari abagore batinya akazi runaka cyangwa akagahezwamo aha ni hahera basaba guhindura imyumvire kuko nabo bashoboye inzego zimwe zikiganjemo n'abagabo twavuga kuzibwa amabuye y'agacuciro twavuga muri transport Mije Prof ivuga ko kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzanye byihutisha iterambere ry'igihugu n'umuryango kandi ntawe usigaye inyuma kandi bigatuma abanyarwanda bose bagira amahirwe angana bagakoresha ubumenyi n'impano zabo mu kwiteza imbere n'igihugu kigatera imbere mu buryo burambye Jean Bosco Niyoneze Radio Sarus bamwe mu baturage bakora mu isoko rya Cyabayaga mu karere ka Nyagatare bavuga ko babangamiwe n'imyanda irundwa mu isoko ikahamara igihe bakifuza ko yajya ihakurwa hakiri kare itaratangira guteza umunuko ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare buvuga ko iki kibazo ukizi kandi buri kugishakira igisubizo Faustin Nshimiyimana Iyi koperative mwazanye ngo ni company ntaga ari isoko ahubwo turabona twebwe tugiye kuzagwa mu mwanda Abana bamwe mu baturage bakorera mu isoko rya Cyabayaga riri mu murenge wa Nyagatare mu karere ka Nyagatare bavuga ko batanga amafaranga y'isuku kugira ngo imyanda iboneke ijyanwe mu kimoteri bidateje umwanda gusa ngo batungurwa nuko company ishinzwe kuyitwara itabikorera ku gihe Nabaje kuduhahira baza binuba yuko hari umwanda kuko niba baje guhaba kabone impande yacu ari kimoteri ugasanga harimo amapampi biki byose ubona ko ari ibintu bigayitse cyane kibazo dufite kitubangamiye ni isuku isuku uko yari imeze mbere yuko iyo kampani za ahubwo kugira ngo iyo suku ikemuke umwanda warushije kwiyongera abana birirwa babizambaguza kandi babirunze mu isoko hagati ntabwo mu isoko ari mu kimoteri ico twari dukeneye umuntu w'isuku kandi kuko mu isoko hakagira isuku ahubwo ntaba arimo birundwa nta mwanda waga muri Cyabayaga ariko iyo kampani ziye niho umwanda utereye Cyabayaga Munyentwari Jean Marie Vianney Bagaba ukuriye kampani ya Agrun Limited ishinzwe gutwara imyanda mu ishami rya Nyagatare avuga ko byose biterwa n'amasezerano bafitanye n'akarere Kontra twebwe dufite ni kontra yo gukorekitinga imyanda tuyivana aho iri tukayijyana mu kimoteri cya Rutara abaproducing imyanda barayiproducing twebwe ku munsi twihayeho rimwe mu cyumweru tukagenda tukayipakira tukayijyana mu kimoteri Rutara Nuwo ngo mvana itoni 15 mu baturage banoze no mu masoko ya Nyagatare. Ahubwo kubera ko production ari nyinshi mu masoko, buriya dusoko twantuburara. Kandi ntashobora kuhanyura buri munsi kubera imodoka imwe nkoresha. Bituma mu cyumweru kimwe ntarahagera. Imyanda, urabona mu minsi irindwi abantu barunda imyanda bayihaye. Mugezo w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzage avuga ko bafitanye inama na kampani ishinzwe gutwara imyanda n'abaturage kugira ngo baganire ku mikorere n'ibibazo bihari twavuganye na Gurune mu buryo dufitanye nabi inama ku wa kane kugira ngo ibyo byose tuganire ku mikoranire yabo n'abafatanyabikorwa babo ndetse n'abakiriya babo ngo turebe ikibazo byaba bihari uburyo byakemuka buri mucuruzi ukorera mu isoko rya Cyabayaga avuga ko atanga amafaranga y'u Rwanda 1000 buri kwezi kugira ngo kampani batwarire imyanda gusa ngo babona nta gikorwa bakifuza ko bafashwe
dufite umuntu ukubura isoko tukamwitukisha twega 1000 cyabiri kwezi imyanda ka deposit hari yakuyanga imodoka ize iyijyana noneho iyo company yo ntago ishyiramo imbaraga mu kuzana ya modoka ngikuri imyanda he mu isoko imyumo yandi kumara tukategeza ya modoka tukayibura. Faustin Nshimiyimana, Radio Sarusi, Inyagatare. Wakoze cyane kwa tubera Faustin Nshimiyimana. Impuguke mu buvuzi zigira inama abaturage yo kwirinda ibishobora kubatera infection mu maraso kuko igira ingaruka zirimo n'urupfu. Ni mu gihe hari abaturage bavuga ko batabasha kuyirinda mu gihe batanazi kiyitera bakifuza kwisobanurirwa abyimbitse. David Twizeyimana. Ni kenshi hakunze kumvikana abantu bavuga ko barwaye infection mu maraso, ibintu bikunze kwibasira cyane cyane abakiri bato. Nyamara bamwe mu baturage baravuga ko batazi ibiyitera, bityo binagoye ko babasha kuyirinda. Iyo mu maraso ntago nyeze nzi iyo mu gitsina guza. Si za ndwara ziza ku ruhu. Iyo nge nabonye ari indwara iza ku ruhu nyine igafata nko mu maso, ikamera nk'ibintu bimeze nk'ibiheri cyangwa ibihushi. Mbese uruhu ukabona rwarahindutse ukuntu cyangwa waba ari nk'inzo ugatukurirana cyane. Ibintu nk'ibyo niko ngewe njya mbibona. Byiza nuko nyine twabimenya tukamenya niba bitujeho kugira ngo tuzamenye nimba ari iyo ndwara dufite. Tubonye abadusobanurira. Infection mu maraso icyo numva nyiziho ni kesha abantu iyo babateye nk'amaraso. Iyo babateye nk'amaraso babongera amaraso barwaye. Hari igihe azana ibintu by'ibiheri ku mubiri by'uduheri twishi cyangwa keruruka gutyo mbese ukabona uruhu rwarahindutse kubera amaraso babateye. Hari abo bibaho. Oya ni nk'ubu ngubu nabimbwiye rwose gye ntabyo nzi rwose ni nuko byagakwiye kugenda none se ko nk'ubwo ngubwo nkanjye ahantu mba nibereye mu magaraje kugira ngo ibyo bintu nzapfe kubigereho mbimenye n'ubuhamya bukomeye kansobanuye ati bigenda gutya na gutya. Umuganga mu bitaro bikuru bya kaminuza bya Kigali CHUK Dr Oswald Habyarimana arasobanura bimwe mu bishobora gutera infection yo mu maraso. Ushobora kugira infection mu maraso wararwaye umusonga noneho umusonga kubera ko ari infection mu bihaha urahumeka mikorobe zikajya mu bihaha umubiri wawe ukagira intege nke infection ikaza mu bihaha n'umubiri ukare ikava mu bihaha kimuka ikagitembera mu maraso nyine ikazenguruka ariko mwene abo ngabo ari abantu barembye cyangwa se nyine ukagira infection rine mu myanya isanzwe yo kwihagarikiramo ikazamuka ukanaremba igakumva cyangwa kikaguma ku iriwe mfite umuntu wagira ikibyimba cyo wenda mu kwaha buriya aba ari infection iri lokalized nira hanga ariko ari gihatikira bikagira ku buryo uvoma nk'amaraso ukabibona hakaba n'abayefekisi utamyaze. Akomeza atanga inama ko kuyirinda bikwiriye kwibanda cyane cyane ku kwita ku isuku. Isuku cyane y'amataringa yakuma efekisi menshi kandi ubona yuko amenshi aba agirahurira no munsi cy'abantu bitaye ku isuku cyangwa wenda dufate nk'urugero ushobora kugira efekisi wenda mu kanwa n'urugero uramutse utoga neza ukagira efekisi zo ku ruhu byavugaga by'ibyimba bikaza. Infection yo mu maraso ishobora kugera ku muntu mukuru cyangwa umuto, icyakora abana n'abagore batwite bakaba bari mu bo yibasira cyane. Mu rwego rwo kurushaho kuyirinda, abaturage bakangurirwa kugira isuku ihagije ku mubiri no ku myambaro, utibagiwe no mu kanwa kuko ariho za mikorobe zitera zinjirira. Naho uri kumwe n'uyirwaye akagirwa inama yo kwigengesera. David Twizeyimana, Radio Salus. Isarura ry'imyaka bamwe mu bahinzi bakunze kugaragaraho gupfusha ubusa umusaruro ku buryo nyuma y'igihe gito batangira kugorwa no kubona ibiribwa. Muri iki gihe imyaka yeze, mugenzi wacu Bernard Nshimye Mukiza yatembereje mikro za Radio Service mu baturage batanga ibitekerezo ku cyakorwa kugira ngo umusaruro w'ubuhinzi ucungwe neza. Reka tubumve. Babyumva bate? Yewe ko myumva ubwanje numva. Yewe ko ubwanje numva. Ngewe ko ubwanje ndumva. Te ndumva. Abandi yewe ko ni byo bintu byumva. Yewe ubwanje ku giti cyanjye. Ibitekerezo byanyu ku ngingo runaka. Iwacu tubyita cyamutumba. Cyamutumba. Muri akagwa amafaranga imyaka itarera nta nuko azayimuha yeze. Mwa biterwa bura nkori nk'ubukene. Wende ukaba ufite ikibazo cy'amafaranga akavuga ati ikajye kwa karuna k'amafaranga nzamuha imyaka yeze. Abikora kubera akayoga. Agategeza ati se kombuze ahantu nkora amafaranga yo kugura icupa wajya kuri runaka nkamaka amafaranga nkabona we n'inkwerera inzoga. Hari n'uyu yaka rero afite ikibazo koko cyumvikana. Nk'ubu mu bishyimbo twabiteye bigura 180,000 buti kubigurisha 250,000. Ibyo ndabizi nyine bibaho. Ari buse warya ibishyimbo byonyine ubona nta muceri nta n'imyumbati ufite kwisiga ibyenda kwambara isabune yo kumesa
ntago rero byakunda ko umuntu yabibika akarega ni ubukene bubite kuko ubifite ibyo nawe ntago wajya kubijyana abenshi bavuga kubyotsa ariko nkangayihuye babyita ngo mutikuri kuvuga ngo nimba warahinze wenda nk'ibigori ukaba warashoyemo nk'amafaranga 70 ugahita ugira akabazo ntahandi wo gukura amafaranga ufite wegera wa wundi ufite amafaranga nimba washoyemo 70 ugahita gukuta 30 mba saba atagutikwa hanyuma ugakemura ikibazo wari ufite ariko nanone uwihombeje byari byo kwanga kwiba ugateza ibyo biterwa n'ikibazo ushaka kurwaje umwana ushaka se wenda ko umwana agiye ku ishuri ntahandi ufite wo gukura amafaranga cyangwa se ugize akabazo runaka niyo rero hava nyine kuba wayotsa ariko akenshi na kenshi ukunze gukora wenda n'abantu banywa n'inzoga bishakira n'agacupa bwatereka cyangwa se kunywa zitumvikana akaba gati ngenda ahukanye ko se namusigira imyaka ntabwo byakunda kubera ko nyine urumva uyitangiye wowe makeya kandi ujya kuye kuri wa wundi azaguha kuri menshi nose urumva wowe udahombye ariko kubera ubukene nyine uremera ukavuga ati ndikemuza icyo mfite byo kugurisha ikintu kitarera bakaguha makeya kandi ukakigura kuri menshi rwose barumva ari uguhomba pe ni uguhomba ni ukuri ufite ubundi buryo wabyihorera kubera ko ubukoreye mu gihombo kandi uhinga waravunitse ugira ngo wenda uzeze witeze imbere wenda unasagure n'isoko bigira ingaruka kuko hazaho no kwicuza akaba ati yumenye bigira ingaruka cyane kandi yahagomye no gucika cyangwa se akazamo ukangurambaga bwo kugira ngo nyine abiganirize kuko numva nk'ibishyimbo wenda yivuga atenda bireze ugatangira kubenda kugura kandi wari wejeje numva se tatarimo ikibazo ibyo mbonumva byiza kuko nyine nko guhinga biravuna urabimona ko biravuna ariko byo uramuha n'amafaranga agaragara agiye nawe cyakoreye kuko iyo ugiye kubigira gutyo n'amafaranga ubona ahagije nibwo guheramo ni bwa bukene ugahinga ukihinga n'ubundi ntugire ikintu ukuramo ukabona urahinga ariko ukabona nta kintu ugeraho none si uri umukene nyine kuba uri umukene udafite ahandi wakura wikemuza ibyo wakoze kubyirinda ni ubukangurambaga kuko ntabwo abantu bose bumva kimwe cyangwa se nimba ndi n'umuturanyi wawe ugiye muri ibyo ngibyo byamutikure nka kugira inama kwatereko nubwo ugiye gukora ibi ahubwo wakagiye mu kibi nukaguza twa dufaranga umva ashaka gwikemuza ahubwo we nukazunguka nimba ngurije 10 nka kunukira bibiri yo kugira ngo uhombye imyaka yashaka undi buri ibitekerezo byanyu kugira runaka ibitekerezo byanyu ku ngingo runaka bitwerekeje ku makuru avuga hanze y'imbibi z'u Rwanda tugiye guhera mu karere Rwanda ruherereyemo na Isaac Uwineza amakuru avuga mu karere Rwanda ruherereyemo Reka nyahere kuri yivuga ko Uganda yababariye abantu 75 bahoze ari abarwanyi b'umutwe w'iterabwoba wa IDF ukorera muri burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abafashwe mu bihe bitandukanye kuva ingabo za Uganda zatangira igikorwa cyo guhiga abarwanyi ba IDF muri Kongo Kinshasa cyiswe Operation Shuja cyatangiye mu gushyingo 2021 umuvugizi w'ingabo za Uganda Brigadier General Felix Kulayige yavuze ko mu bababariwe harimo abanyekongo 51 abanyayuganda bagera kuri 20 abarundi n'umwe ukomoka muri Tanzania ku banyamahanga bababariwe Brigadier General Kulayige yasobanuye ko igihugu cye kizakorana n'ibihugu bakomokamo kugira ngo boherezweyo mu minsi iri imbere ADF yashinzwe mu 1996 itangira ikorera muri Uganda kugeza ubwo yimuriye ibirindiro mu burasirazuba bwa Kongo Kinshasa nyuma yo kwirukanwa ku butaka bwa Uganda naho urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuri uyu wa mbere rwasuzumye ubusabe bw'abantu babiri bwo gutesha agaciro amatora y'umukuru w'igihugu yabaye mu mpera z'umwaka ushize tariki ya 2021 ukuboza 2023 nibwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habaye amatora rusange akubiyemo ya perezida n'abagize inteko ishinga amategeko komisiyo y'igenga ishinzwe amatora seni umukandida w'igenga Theodore Ngoyi wagize 0.2% na David Ekempara utarigize wiyamamaza batanze ikirego muri urukiko menyesha ko ayo matora yagaragayemo inenge nyinshi no gutandukira ihame rya demokarasi barusaba kuyatesha agaciro akongera gategurwa bundi bushya iniyo sacre tariki ya 5/5/2024 yatangaje ko aya matora yubahirije ihame rya demokarasi bityo seni ikwiye gutangaza umukandida watowe by'ukuri n'abaturage urukiko rwagejejweho iki kirego tariki ya 3/5/2024 kuva uwo munsi rero rwari rufite iminsi 10 yo kugaragaza umwanzuro warwo mbere y'uko ibyavuye mu matora bitangazwa burundu cyangwa se bigateshwa agaciro ibi bikiyongera ku kuba Herman J. Cohen wahoze ari umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wungirije ushinzwe umugani wa Afurika yatangaje ko Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo Kinshasa adakwiye kurahizwa ngo ayobore Kongo muri manda ye ya kabiri kuko yibye amajwi mu matora yabaye uyu mudiplomate yabitangaje mu butumwa yanditse ku rubuga rwa X rwahoze ari Twitter andi makuru aravuga ko abatuye mu gace Moise Katumbi atuyemo baraye bahanganye n'igisirikare cya Gose urugo rwa Moise Katumbi ni abaturage batuye mu mujyi wa Rubumbashi mu ntara ya Haut-Katanga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho kuri uyu wa mbere
mbere baraye bateraniye mu rugo rw'uyu munyapolitike bashaka kumutabara ngo hatagira isanganya rimubaho nyuma y'uko ryagoswe n'igisirikare cya leta. Hari amakuru avuga ko urwego rwa komisiyo y'amatora Sene rwategetse Katumbi kudakora ingendo z'yakure y'agashatuyemo. Ibije nyuma y'uko uyu munyapolitike yahamagariye buri wese bireba kwamagana ibyavuye mu matora yabaye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku itariki ya 2021 Ukuboza 2023. Nyasoreje kuri yivuga ko abacuruzi b'Abarundi basanzwe bakore ubucuruzi mu mujyi wa Uvira mu ntara Kivu y'amajyepfo muri Kongo Kinshasa kuri uyu wa mbere bangiye kwinjiza ibicuruzwa byabo ku butaka bwa Kongo. Ibi byakozwe n'urubyiruko rwibumbiye mu muryango utegamiye kuri leta uzwi nka Societe Civile Congolaise. Byakorewe ku muhanda uri hafi y'umupaka wa Kavimvira uhuza Kongo n'igihugu cy'u Burundi. Mafikiri Mashimango umuyobozi wa Societe Civile Congolaise muri Uvira avuga ko impamvu bafashe ingingo yo kwangira Abarundi kwinjiza ibicuruzwa byabo muri Kongo Kinshasa ari uko bamwe mu bayobozi b'Abarundi bahohotera abakongomani ngiyo bari muri icyo gihugu. Ubusanzwe Abarundi bazana muri Kongo ibicuruzwa birimo inyama, imigati, amata, amazi, imboga mu gihe abakongomani bajyana mu Burundi isukari, amavuta n'ibitenge. Iyi ni Radio Sarusi nitwa Izakuwineza. Amakuru avuga mu karere Rwanda ruherereyemo. Rakoze cyane Izakuwineza. Reka noneho twerekeze mu rasazuba bwo hagati mwisi 2020 mukiza yadukusanyije amakuru ahavugwa. Reka makuru avugwa mu burasirazuba bwa hagati tuyahere kuri inkuru ivuga ko kuri uyu wa kabiri umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Antony Blinken yahuye n'abayobozi ba Israel mu rwego rwo gukumira amakimbirane ya Gaza akomeje kukongeza inkongi mu karere. Iyi nama yibaye mu gihe n'ubundi abanyamuryango batatu ba Hezbollah baguye mu gitero cyagabwe ku modoka yabo mu majyepfo ya Liban. Naho Air France igiye gusubukura ingendo muri Israel guhera kuri uyu wa 24 Mutarama 2024. Air France yatangaje ko izakomeza ingendo zerekeza muri Israel guhera kuri uyu wa 24 Mutarama nk'uko n'ubundi byatangajwe n'umuvugizi wayo. Air France izajya ikora ingendo eshatu buri cyumweru ziva Paris zerekeza Tel Aviv hakoreshejwe indege ya Airbus A350. Indege z'amahanga zahagaritse ingendo zerekeza muri Israel igihe intambara yatangiraga ku itariki 7 Ukwakira umwaka ushize. Reka tuyakomereze kuri inkuru ivuga kuri uyu wa kabiri n'ubundi gisirikare cya Israel cyatangaje ko abandi basirikare 9 biciwe Gaza ndetse bituma umubare w'abasirikare ba Israel bamaze kugwa muri iyi ntambara ugera ku 187. Reka havugwa mu burasirazuba bwa hagati tuyakomereze kuri inkuru ivuga ko ku munsi w'ejo ku wa mbere Minisitiri w'intebe wa Liban Najib Mikati yatangaje ko arimo gushaka igisubizo cya diplomasi kugira ngo amakimbirane arangwa n'ingabo za Israel ku mupaka w'amajyepfo ahagarare. Mu kiganiro ruka kugirana na CNN yatangaje ko ashaka kongera gushimangira umutekano uhoraho muri aka gace no gushaka igisubizo kirambye. Mikati yavuze ko Liban yiteguye gufatanya no kubahiriza umwanzuro w'umuryango w'abibumbye 1701 watanzwe muri 2006 wasabye ko imirwano hagati ya Hezbollah n'ingabo za Israel ndetse n'ingabo ziva muri Liban ihagarara. Urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC rwatangaje ko kuri uyu wa gatanu Afurika y'Epfo yakiriye ikirego iregamo Israel k'ibyiri gukorera Abanyapalestina ari genocide nyuma y'intambara ihanganishije Hamas na Israel muri Gaza. Afurika y'Epfo rero irashinja Israel kurenga ku nshingano zayo mu masezerano no kurwanya genocide no kuyashyira mu bikorwa, kandi kavuga ko ibikorwa bikorwa na Israel ari itsembabwoko aho bafite gahunda yo kurimbura Abanyapalestina muri Gaza nk'uko n'ubundi bitangazwa na ICC. Ninaha dusoreje amakuru avugwa mu burasirazuba bwa hagati mwagezwa ko nanjye Bernard Nshimye Mukiza. Amakuru ya Radio Sarusi yarakomeje. Mwenye makuru yo kuwanza imbibi z'u Rwanda muri Niger Salim Bazoum uyu ni umuhungu wa perezida wahoze ari wa Niger Mohamed Bazoum aheruka ku butegetsi mu mwaka ushize yari kuye by'agateganyo umusoreje kwa mbere nk'uko byatangajwe n'urukiko rwa gisirikare rwa Niamey. Kuri uyu wa mbere kandi perezida wa Nigeria yahagaritse minisitiri w'ibikorwa by'ubutabazi no kurwanya ubukene kubera gukoresha konti ya banki yigenga ibikorwa by'imari ya minisiteri muri gahunda y'imibereho myiza ya guverinoma. Perezida Bola Tinubu yaje ku butegetsi umwaka ushize asezeranya guhashya ruswa muri Nigeria nubwo hari ibibazo bimaze iminsi bibaza ku nkomoko ye y'ubutunzi ndetse n'amashuri y'uburezi. Mu gihe cy'ukwezi kumwe atangira imirimo ye yahagaritse umuyobozi wa komisiyo ishinzwe ubukungu n'imari kubera gukoresha nabi umutungo w'igihugu mu nyungu ze bwite. Mu gihugu cy'u Bufaransa Gabriel Attal w'imyaka 34 y'amavuko habaye minisitiri w'intebe wa mbere w'u Bufaransa ufite imyaka mike nyuma yo gushyirwaho na Macron. Kuri uyu munsi kuri wa kabiri nibwo Perezida Macron yashyizeho uwahoze ari minisitiri w'uburezi Gabriel Attal nka minisitiri mushya w'intebe w'igihugu cy'u Bufaransa asimbuye Elisabeth Borne weguye kuri uyu mwanya ku mugoroba wo ku munsi w'ejo kuwa mbere tariki ya 8 Mutarama 2024. Ugenzuzi bwakozwe muri Leta Zunze za Amerika bwagaragaje ko indege za Boeing 737 Max 9 zifite ibibazo by'ibice bidafunze. Yitwa Venuste Abineza yakoze cyane Prudence Kwizera wari uyoboye ndetse n'itsinda rigari ry'abanyamakuru bamfashe kugira ngo amakuru abagereho.
izuba rirarasa abantu bakajya ku murimo. Radio Salus ikavuga ukamenya amakuru.